Hello guys, welcome to our YouTube channel. We are back again. I'm your girl Josephine. Mwe twiganirira haciye igihe kinini twari dukumburanye, nge nari mbakumbuye ntababeshyi, nari mbakumbuye pe kandi cyane. Twiganirire, tugiye dukora n'amasuku, ngiye gukora amasuku turi kuganira. Murebe iyo ndi gukora amasuku. Murabizi iyo umuntu ari mu gikoni aba afite irungu atari gucuranga, navuze ngo reka nshireho aka telefone maze tube twiganirira. Noneho ubundi hashye twiganirire, munyibarize ibyo mwishakira nanjye mbabwire ibyo nshaka, ubundi ubuzima bukomeze dukora n'amasuku. Okay? Dutangirane dukorane amasuku. Muna sinki iluzuye ibiyombo, ibintu byose biruzuye ahangaha. Yuzuye ibintu byose. Ukabona akantu koza ni akantu kadufasha kurambikaho ibiyiko, amarushe kugira ngo bibe byumuka, No, ahantu ngashize mwabibonye, abonye ahantu ngashize. Kanege zima gatoya. Yap. Tuyogereza ibintu dukora n'udusuku. Sibyo guys? Mwiganiriza, tuganire amasuku, tuganire turi gukora amasuku. Banoza ibintu, indugira ubutego koza ibintu hanjye kandi ari njyewe biba binategereje. Koza ibintu, koza iziko, koza iziko bintera ubute ku rwego rwo hejuru, bintera ubute cyane. Ninde bitera ubute nkanjye? Nakubwiye ngo bintera ubute bimwe bya danje. Bintera ubute bimwe bya danje. Waje akavura kari kugwa twaruhutse, sino agasino kari gushira kubera akavura kari kugwa. Agashiragara kana niye nkubika. Nagarutse. Guys, haryoshye. Hari igihe abantu babona umuntu uri mu rugo ko ntacyo abakora, ariko aravunika ku rwego rwo hejuru. Is too much. Is a lot of work kabisa in a house. It's a lot of work.
cyane kandi buri segonda bidashira, sink ihoramo ibintu bidashira, ukumva rwose bibaye ari too much. Bana bamena amajuice hasi, cleaning the floor every second. Wamana hatari wakurikiri. Stop crying, please. Uzikuwa wafashe umurongo w'akazi, umwana akaza kukuzangiriza, akaza kugutesha umutwe agatuma umubiri kutabirangije. Umva ibyo bintu bya mbere bibi abaguciye courage kabisa, abaguciye courage ntabwo aba ari sawa habe na gatoya. Njye mba nshaka niba nageze mu gikoni cleaning, noza ibyo noza, niba ari uguhanagura firigo nyihanagure, niba ari uguklininga mu bubati cleaning, havire rimwe hose ameze neza cyane. Nakugenda ngaruka rwose umva ibyo binca courage rwose, binca courage bigatera umuntu ubuti. Biteye ubute. Koze isafuriya y'imiceri, koze isafuriya. Guys, no kuri ntabwo biba byoroshye, akazi ko mu nzu sinzi umuntu ujya ukabona kari kenshi nkanjye. Akazi ko mu nzu aba ari kenshi, serious aba ari kenshi, umuntu ukabona nkanjye rwose. None koza iziko biba biri aba ari bibi pe, ndarumva rwose. Koza iziko, uzi koza iziko watetse ibishyimbo bikabirira mu ziko, reba we, cyangwa uteka icyayi kikabirira mu ziko, cyangwa igikoma. Ndakubwiye ngo aba ari umujinya, aba ari umujinya kabisa, aba ari umujinya, aba biteye umujinya guklininga iziko ryabiriweho ibishyimbo, byabiriye mu ziko. Bintera ubute bimwe bya danje. Numva nta mahoro ku muntu uwo ari we wese ibona ibintu birimo, ibintu byo koza ukabona mu gikoni hatameze neza. Ninde ugira ubute bwo guteka? Gira ubute bwo guteka bimwe byadanje, ugira ubute bwo guteka utaraklininga ibintu, ariko bundi usafuriya twose twogeje, ibintu biri sawa bimeze neza. Umva mu gikoni kujyamo sinjya mpindukira, mvamo nsoje ibyo nari ngiye gukora byose, nteka vuba vuba kandi nkabisoza mu kanya gatoya. Ibisafuriya twogeje ntabwo bijya bitera guteka, ni nk'ako kanya, ni nk'ako kanya. Akazi kaba koroshye, ikindi kijya kintera ubuti. Cleaninga firigo, cleaningaho amafirigo mvuye nko guhaha, ndi gutegura nko kujya guhaha nko muri weekend, cleaninga amafirigo yose kugira ngo cyangwa ari na firigo niyo yaba ari n'imwe ye, ugacleaninga firigo nabyo nabyo bitera ubute. Njye nta kitantera ubute rwose, ariko ndabizi ku ziko
ni abantu benshi kabisa, ni abantu benshi rwose. Ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye kabisa ko ntabwo biba byoroshye na gatoya. Ibiba byoroshye, mubwire mwebwe n'ibiki bijya bibagora. Niba ngorwa no koza iziko ariko ryabiriyemo nk'ibishyimbo sinabibabwiye, ibyo bigoye, ibyo bijya bihera ubuti cyangwa icyayi cyangwa ibikoma cyangwa n'ibindi biryo ibyo ari byo byose byabize bikabiriramo, biba biri kuri njyewe kabisa. Mba numva wapi, ntabwo mba mbikunda na gatoya. Dori mabona nahetse umuco ntugacike, sibyo guys? Umuco ntugacike, umuco ntugacike ni uguheka. None kugira ngo ukore akazi bagakora tutahetse, ko nta kundi. Mwana arize ntawo kumufata uhari kugira ngo ugakore, wabigenza uti? Ari uguheka. Ngiye buriya ko ibintu bintinza mu nzira ko naba mbishaka. Buriya umwana arize mpita mpeka, babandi bigira abasirimu. Ndavuga hano mu bihugu byo hanze, ariko ntabwo mvuga mu Rwanda cyangwa n'ibindi bihugu byo. Ntabwo wajya guheka, baba bafite abakozi cyane, si nkatwe. Twe turi papa tukimama. Rero uyu mwana yanze rwose, umva umuco ntugacike uhita ukwa mu mugongo. Njye niko ameze rwose, kugira ngo nkore bya byo guhendahenda ngo mpendahende ngo asinzire ndyamishe nkicaye, mba numva ndi guta umwanya nagakwiye kuba mbirangije. Ubundi ngakora iki? Ngahita mushyira mu mugongo, njyewe mwishyira mu mugongo, ubundi akazi kagakomeza. Si biri izirata, simbonye ko bise mbigira vuba nkahita mbirangiza. Amakuru mufite ndabizi, hari abantu benshi bigiraga ni aho naba ngiye hose, uko naba nsa kose, muko mu mugongo akazi kagakomeza. Muko mu mugongo kabisa. Muko mu mugongo. Wasindangije? Uzi wasindangije? Sindangije na? Sindigize vuba, ariko tujya mu bintu by'abana byari gutinda. Ariko ubwo namukobye umugongo, mba nicaye nonsa nkora iki, byabaye byinshi. Ndasoje reka dukorera ibindi. Bande bakumbuye twateka, bande bakumbuye ngo duteke. Comment. Ubishaka ko duteka ashiraho comment. Ushaka ko duteka ashiraho comment. Ushaka ko duteka comment zirakenewe, sibyo? Ushaka ko duteka comment, sibyo? Ubundi ngiye gukamira sink kuyihanagura, ubundi tujyane guhanagura muri firigo mo imbere, kugira ngo nimva guhaha nzabone uko mbipangamo hasa neza. Tujyane guhanagura mu bubati. Hari akantu shaho, hari akantu umuntu akoresha
ari gukirininga hejuru ku bikuta byo hejuru, ariko ntabwo nakaguze. Stop please, ntabwo nakaguze, numva ni hatari. Nenda kukagura nkibagirwa, najya kukagura nkibagirwa, najya kukagura nkibagirwa mwa bantu mwe. Tugiye kujyana turebe ukuntu muri firigo hasa. Ni munseke hasa nabi, dore isabune nogesha ibintu, muri kubibona. Hari ibyo kwigabanya, mba numva ari ibintu by'umwanda. Pfa koza njyewe, pfa koza rwose. Pfa koza, shaka mfite uruziko rubi, mfite uruziko rubi cyane, kurwoza runtera ubute, njye nikundira akaziko k'umweru, none uruziko ni umukara. Tuzagura k'umweru, sibyo? Tuzagura k'umweru tugiye tugakirininga kuri kamera turi ku hahiye, nkabibereka ukuntu ak'umweru kajya kaka, kajya gasa neza cyane, kaba gasa neza pe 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 pe. Subwo sukora guys, simpakije kanze mbere. Murabona ntarangije, murabona ntarangije, ndi koza. Ariko sha wari kutureba, umuntu yarakutureba muri sink, ugasanga biruzuye, ukagira ngo ni byinshi, bwahe kaba ari dukeya. Babara mu ndebere n'utu gusa, look, utu twonyine utumureba. Ariko iyo bigeze muri sink ujya ubona ari ibintu, ukagira ngo kuvuga ngo umva, ukagira ngo maze kangahe. Mundebe ko nahetse, nahetse umukobwa wanjye. Murabona arasinziye kunera kuntesha umutwe, mwabibonye? Abana we, abana nibubahwe, abana bubahwe. Ntago ngaye abantu bavuga ngo abana bari expensive, nibyo kabisa. Tugiye kujana muri firigo, kwisa, mu mbabarire, murebe ukwisa. Tugiye kujyana ku cleaning. Firigo mwarebye, tugiye kuyi cleaning. Nabonye ubushera, mwarebye ukuntu njya nkunda ubushera. Iyi firigo niho ijya imbikira ibintu byinshi cyane, ku tuntu tujyanye n'imbuto, ku tuntu tujyanye n'udushyimbo nadutetse, ku tuntu tujyanye n'uturungo tujya muri firigo, ndetse n'amata. Ndayikunda, njya nyikunda cyane, kunda kambe. Ndetse noneho reka nze mfungura akabati maze dufatanye gukirininga ibijya garbage tubite, sibyo? Ibijya garbage tubite. Singorata dufatanye noneho ibijya garbage tubijugunye, sibyo? Okay. Ubu rero tugiye kujyana gukirininga mu tubati, dushyire ibintu kuri gahunda. Ibijya garbage tubishyire garbage, ubundi tunahakirininga. Igikoni kimeze neza cyane. Reba umusatsi wanjye, mba navanze ibintu, mujya munyihanganira.
waracitse warashize murebe amarepuse yaraje ndatokowe amarepuse yaraje repuse reba umusatsi wanjye nzashiremo ibiki kugira ngo ukuri ko wanze gukura kandi nzawogosha nzawogosha let's go dutangire urabona utu turungo turi tumeze neza dufatanye dukirininge dufatanye tukirininge sibyo dufatanye dukirininge dukirininge igise ni igiki ni amajyane aya ni amajyane ibyo noneho tugire fresh. Sorry mama, sorry. Nizere ko muri kureba akari ngombwa dukuramo twose kubera ko ntabwo haba hasa nabi bya cyane kubera imba ntuye nkora amasuku ubwo rero kaba ari hatari. Amajyani uturungo okay tugiye ku kandi gakurikiyeho ibintu bigende neza. Murabibona ni ugukora mpetse umwana gutide buriya radara tide buriya radara kabisa. Noneho huku tuturungamo duke turatwimurira aha hejuru kirida aha hejuru kubera aha hejuru hari akanya ubuki kugira ngo hasi tugire utwo twimuriraho muri iyi miti. Turungo hejuru turibuye nizere ko turi kumwe. Turungo hejuru ibintu by'imiti n'ibiki byose asitarajyaho ubuki aya miti ubuki banicaranye imiti umwana narwara temuhereza nta kumwirukankiza imiti y'ibanze imiriro inzoka ibintu nk'ibyo. harya hano bajya barwara inzoka ubwo ntiturangije tubisoje okay none turajya hasi hasi hari too much dori kabisa. sukora suko tubisoje
tubisoje sasa neza. Sasa neza uturungo twacu tumeze neza, akabati kameze neza. Down. Twabirangije. Frigo rero. Kwanyisha. Murabona muri frigo, hari kwaka. Gusa ubwo ni ngombwa kubereka uko ndi bupangemo ibintu ra. Ngombwa. Niba ari ngombwa muzamugenza bipangamo ikindi gihe muri kureba. Sibyo. Turi. Sinabisoje. Agasafuriya nakogeje kiti. Twose tumeze neza. Sukora. Nigiki naberetse. Ndakeka ntacyo. Ndakeka ari ntacyo. Tugiye cleaninga bathroom. Tujye muri toilette. Tujye. Ibande bemera ko tujya cleaninga toilette. Ni bande. Bande bemera ko cleaninga toilette. Brasada. Muri toilette siyatuye hameze neza ra. Guys, mwakoze kubana nanjye. Ndabakunda cyane. Mukomeze mutuzirikane. Mutuzirikane 5 kuri 5. Mubane natwe. Mukore subscribe, share and comment. Ibindi mushaka. Next time tuzateka mbereke twongere tugaruke muri mudi yo guteka. Ngiye kujya mumbona umva. Hari n'utundi tuntu ndi kwiga nzatubigisha namwe. Nzatubigisha. Icyo ushaka ko duteka wandika hasi muri comment. Icyo ushaka ko mbereka wandika hasi muri comment. Ya soon tugiye kuzafatanya kudekora inzu. Ndabizi birabashimishije. Soon tugiye kuzafatanya kudekora inzu. Tugiye kuzafatanya kudekora inzu. Guhera mu gikoni, guhera kujya muri salamanje, na salo kwicaramo y'abashitsi, kugira mu byumba ko ntaho nzabahisha. Kugira mu byumba hose tuzajyana tudekore, dukora amasuku, tudekore, mongere kutubara twiza tujyanye n'ahantu tugiye kudekora. Nukuri tuzajyana kudekora. Muri kubona hano mu gikoni, oya mumbabarire namwe mu ndebe. Hano mu gikoni simuri kubona ko hakeneye uturabo. Sibyo rata. Hakeneye flower sibyo. Biba kuntu harangaye. Simuri kubona ko harangaye dore nka hose. Aha hakwiye nk'udufurawa nkatungaye nka tubiri sibyo. Aha ku gasinki naho aha kuri sinki hakina kandi gafurawa kamwe sibyo. Muri bathroom nakandi gafurawa ntabwo nanayitaka. Tuzayitaka turi kumwe. Nanze kuyitaka ngiye nyine bucece kandi mbizwa mudukunda, mbizwa mudukurikirana, natwe tubakunda. Turabipanga, turabitegura kugira ngo tujye dukorana ibintu hamwe. Sibyo rata. Ndikuvuga sibyo rata nahita nibuka indirimbo ya Yago. Indirimbo ya Yago. Urabona ko hose mwamfashije gucleaninga sibyo? Mwamfashije gucleaninga, munganiriza. Urabona hano twabisoje. Asubwo muhabamikira. Look, nothing. Mwabonye. Utuntu tuntu njya nifashisha mu gikoni, gusuka amazi, kunywa amazi, tuntu. Nzajya ngenda tugura utuntu twinshi turi kumwe, tudekora inzu turi kumwe. Aha mu nzu murabona imitako yajya he, imitako yabisite ko iri rangi ari sinavuga ni orange. Ni orange. Tugakomaho dutako. Guys, nukuri bizabisa neza, bizabimeze neza. So rero bye, turabakunda. Tuzasubira soon.
subscribe, ngende mukore subscribe, share na comment. Ndabizi ko mwabikunze. Bye.